Gufata neza. Mi, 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 so, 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 mi. Ubu umwitozo ukaba urarangiye. Uyu ni umwitozo wa mbere. Noneho reka tugaruke kuri uyu mwitozo wa kabiri mu gitabo, ka turebe mu gitabo. Murabona umwitozo wa kabiri, dore nguyu. Do, do. Ubwo reka nabyo nkoresha igipimo twumve. Do, do, mi, mi, so, so, mi, so, so, mi, mi, so, mi, do. Noneho umwitozo, ikintu kigaragaza ko urangiye, urabona kano kantu, aka ngaka kaba gasiribanza inyuma, aka ngaka kaba gasiribanza inyuma. Kanze nkaberekere muri application kugira ngo nabyo mubashe kubibona. Urabona aka kantu kaba gasiribanze hano inyuma, niko kaba kagaragaza ko umwitozo urangiye. Ubu kadasiribanze, hano handitsemo andi manota nk'aha hasi, aha ngaha wakomeza ukayasoma. Ariko iyo hano hariho akantu gasiribanze inyuma ya muhundwa nota, inyuma kuri muhundwa nota, umenya ko umwitozo urangiye. Noneho nk'uwa kabiri, reka tugerageze kuwandika nawo muwubone neza. Do, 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 mi, mi, so, so, mi, so, so, mi, mi, so, mi, do, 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 mi, mi. Ikaze nanone mu isomo rya gatatu, ikaze kuri mwese mu isomo rya gatatu. Ubushize twarebye isomo rya mbere n'irya kabiri, ubwo tugeze ku isomo rya gatatu, tugiye kurebamo noneho. Ubu tugeze ku isomo rya gatatu, tukaba tugiye gutangira solfège nyirizina, uburyo bagenda basomamo amanota. Ubundi twarebaga ibisobanuro bya muzika bigiye bitandukanye, tukareba ibimenyetso bikoreshwamo, tukamenya ibisobanuro byabyo nk'uko twabivuze. Ubu tugiye gutangira solfège nyirizina. Ndagira ngo mwese murabibona, tugeze ku mutwe wa kabiri, ariwo witwa intambwe enye zibanziriza izindi. Tugiye kureba intambwe enye zibanziriza izindi. Noneho tugiye kwifashisha ya application yacu kugira ngo tubashe kubifata neza tubinonosore. Tukiri aha ngaha, murabona ko tugiye kwiga intambwe ya mbere. Dufite umutwe wa kabiri, intambwe enye zibanziriza izindi. Noneho hari intambwe ya mbere tugiye kubona muri uwo mutwe wa kabiri. Intambwe ya mbere tugiye kubona do, mi, sol. Tugiye kubona intambwe yitwa do, mi, sol. Ubwo tugiye kubisoma mwumve kugira ubwo tugiye kubisoma mwumve uburyo bisomwa kugira ngo tujyane. Do, mi, sol. Ndasubiramo. Do, mi, sol. Tugiye kwiga do, mi, sol. Ni uko nguko bisomwa. Urabona noneho ahantu do ihera muri muhundwa nota yacu, urabona muhundwa nota ukuntu imeze. Twavuze ko hari indi mirongo iba ikomeje hejuru cyangwa hasi ariko itagaragara, ahubwo iyo wanditse nota nyine unyuzamo akarongo kugira ngo bigaragare ko rinyuze mu murongo. Haba hatarimo akarongo rikagaragara munsi y'umurongo cyangwa se hejuru y'umurongo. Murabona aho do itangirira. Reba muhundwa nota y'imirongo itanu hano dufite, urabona hano hasi wongeyeho undi murongo wa gatandatu. Ni urugero, uwo murongo niwo do itangiriramo, uwo murongo. Ariko ufashe muhundwa nota y'imirongo itanu ifatizo, uhita ukasa nk'uwongeyeho undi murongo hasi, uwo murongo, muri uwo murongo nyirizina niho do itangirira. Ubwo ubwo tugiye guhita dukomeza twige do mi sol, ibindi tuzagenda tubireba uburyo tugenda twandika amanota yose. Ubwo mbese intambwe ya mbere ni do mi sol, uhereye ahangaha do kuri uyu murongo nyine utagaragara twavuze, Ubwo nyine aho do itangirira, itangira muri uyu murongo twagakwiye kuba twaciye, ariko kubera ko mu ndwanota fatizo ari 50, ubwo turahera nyine hano hasi kuri uyu murongo utagaragara, niho do ihera, niho do ihera. Ariko tugiye gutangira dukoresha urufunguzo rwa sol, nirwo tugiye gutangira dukoresha, twararubonye, nirwo tugiye gutangira dukoresha. Noneho ikindi wamenya, tugiye gutangira dukoresha igipimo cya 2/4. Tugiye gutangira dukoresha urufunguzo rwa sol ndetse n'igipimo cya 2/4. Ubwo do twamenya aho ihera, dore ngiyi uyu twavuze ko ufata mu nkundwanota fatizo y'50, urayibona ukuntu hano yanditse, noneho ugahera ugasa nk'uwongeye undi murongo wa gatandatu, ubwo nyine kwa kundi twavuze ya mirongo itagaragara, ubwo do ihera muri uwo murongo hasi, ubwo uwo murongo niwo do itangiramo. Murabona iri nota uko ryanditse, rinyuzemo akarongo hagati, ubwo aha niho do itangirira. Iyi ni do, iyi ni mi, iyi ni sol. Do, mi, sol. Ayo manota niyo tugiye kwiga ya mbere y'ibanze. Noneho reka tujye muri application yacu tugende tubisoma neza kugira ngo mubimenye. Ariko tutarajya kuri application, twavuze ko igipimo cya 2/4 tugiye gukoresha, umanura akaboko ukakazamura, ca, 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 muri kubyumva? Ca, manura, uzamure, manura, uzamure, ca, ca, ubwo gutyo, manura, uzamure, ca, ca. Aha noneho wenda tukiri aha ngaha, ikindi nababwiraho, murabona hano uyu ni umwitozo wa mbere, twageze ku myitozo, ubwo ngubwo solfège nyirizina twayitangiye. Urabona ko igipimo cya 2/4 nk'uko twabivuze, buri gipimo uko kigabanyije, iyi mirongo igiye igabanya, murabona ko haba harimo gahiri ebyiri cyangwa se hakaba harimo ruzigankoni. Ubwo iki nicyo gipimo cya 2/4. Mu gipimo haba harimo gahiri ebyiri cyangwa se ruzigankoni. Ubwo shami nituzigeraho nazo muzagenda mubibona, kuko ubwo tugiye gutangira kuri aya manota gahiri, ruzigankoni na ruziga. Ubwo murabona rero niba ari hano 2/4, gahiri ya mbere ni ukumanura, gahiri ya kabiri ni ukuzamura. Ubwo uravuga izi gahiri ebyiri, igipimo kirangize. Gahiri imwe uyivuga umanura, iya kabiri uzamura. Noneho hano wenda urugero nk'aha ngaha, aha harimo ruzigankoni imwe mu gipimo cyose. Ubwo urarikurura kugeza icyo gipimo kirangiye, umanuye uzamuye. Wenda reka dusome uyu mwitozo wa mbere, turetse tujya muri application tubisome neza. Dore umwitozo wa mbere, do, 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 mi, mi, so, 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 mi, mi, do. Ndawusubiramo, do, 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 mi, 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 so, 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 mi, mi, do. Aha, ndakeka muri kubibona. Do, do, ubwo igipimo kirarangiye, mvuze kino cya mbere. Do, urumva ko iki cya kabiri igipimo kirarangiye, ariko ndarikuruye kugeza rirangiye. Mi, mi, igipimo cya gatatu kirarangiye, mvuzemo aya manota abiri yose. Iki kirimo nuza ruzigankoni imwe, icya kane. Mi, urikurure urirangize iki gipimo cyose, nyine igipimo kirangire, iryo nota ukirikurura. Mbese ni uko nguko bigenda bisoma. Reka tujye muri application yacu idufashe kubyumva neza, nayo igenda ibisoma mu byumve. Nk'ubu tugiye gusoma uyu mwitozo wa mbere, ni wa wundi twari turi gusoma. Kanze tuwusome mwumve, kanze tuwusome mwumve. Aha, tuwusome mwumve uburyo usomwa kugira ngo namwe mubashe kuwumva. Ndumva muri kubyumva neza. Turawusubiramo kugira ngo mubashe kubyumva neza, ntihagire ubasha kuba yacikwa. Kanze nongere volume kugira ngo mubyumve neza, ntihagire umuntu usigara, twese tujyane. Ubivuga utera igipimo nibwo ubifata neza, nudatera igipimo kubifata birakugora, ariko iyo utera igipimo urabifata neza. Mi, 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 so, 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 mi. Ubu umwitozo ukaba urarangiye. Uyu ni umwitozo wa mbere. Noneho reka tugaruke kuri uyu mwitozo wa kabiri mu gitabo, katurebe mu gitabo. Murabona umwitozo wa kabiri, dore nguyu do do. Ubwo reka nabyo nkoresha igipimo twumve. Do do mi mi so so mi so so mi mi so mi do. Noneho umwitozo, ikintu kigaragaza ko urangiye, urabona kano kantu aka ngaka kaba gasiribanza inyuma, aka ngaka kaba gasiribanza inyuma. Kanze nkaberekere muri application kugira ngo nabyo mubashe kubibona. Urabona aka kantu kaba gasiribanze hano inyuma, niko kaba kagaragaza ko umwitozo urangiye. Ubu kadasiribanze hano handitsemo andi manota nk'aha hasi, aha ngaha wakomeza ukayasoma. Ariko iyo hano hariho akantu gasiribanze inyuma ya muhundwa nota, inyuma kuri muhundwa nota, umenya ko umwitozo urangiye. Noneho nk'uwa kabiri, reka tugerageze kuwandika nawo muwubone neza. Do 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 mi mi so so mi so so mi mi so mi do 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 mi mi so so mi do do mi mi so so mi. Kanze mwandike murebe, kanze mwandike murebe. Do, cyangwa se reka nze nkomereze aha ngaha kuri iyi ngiyi. Do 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 mi, aha ngaha reka mpite nzigira ntuza. Mi mi so so mi. Ubwo ndi kuwuhina, ndi kuwugira wa wundi wa kabiri. Do do mi mi so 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 mi so so mi. Nze nkugire wa wundi wa kabiri. Ni uyu nguyu. Reka nawo tuwumve kwa kundi twawusomye. Usoma uri gutera igipimo nibwo bifatika neza, naho iyo udateye igipimo biragucanga. Noneho urabona uyu ni umwitozo umwe wa kabiri twabonye, niwo mpinduyemo. Reka tuwusome mwumve, hanze tuwusome mwumve nawo. Ndawusubiramo. Akaba uyu nguyu ari umwitozo wa kabiri. Noneho ndakeka ibi ngibi byumvikanye, ni uku nguku imyitozo tugenda tuyisoma. Ubwo tugeze ku mwitozo wa kabiri. Ubwo namwe muragenda muyisubiramo kugira ngo mubashe kuyifata, nutayisubiramo ntabwo wayifata. Dore nguyu, uragenda uwureba. Ariko mumbwire mbahe n'igitabo kuri ntuza, mumbwire mbahe n'igitabo muri komenti, mujye mureberamo mugende muyisoma. Noneho ubwo uyu ni umwitozo wa kabiri tumaze kureba. Noneho hari umwitozo wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, wa karindwi, gutyo gukomeza. Reka dusome uwa gatatu n'uwa kane, tuzahera ku wa gatanu, uwa gatandatu n'uwa karindwi, noneho duhite tujya kuri ntuza ku karirimbo kazadufasha kubyumva. Mu gihe muzaba mwametirije ibi ngibi, nimujya mubifata mujye mubyandika no muri comment ko mwabifashe. Noneho uwa gatatu, dore nguyu, urabona habanza ruziga nkoni, hagakurikiraho ruziga nkoni n'ubundi, ruziga nkoni, gahiri ebyiri, ruziga nkoni, kwa kundi igipimo nyine kiba kingana cya 2/4 nk'uko twakivuze mu gipimo uko kiba kingana. Do, mi, so, mi, mi, so, mi, so, mi, so, do. Ubwo umwitozo wa gatatu urarangiye. Kamusubiramo wumve: do, mi, so, mi, mi, so, mi, so, mi, so, do. Ukarangira. Navuze ko urangizwa n'aka kantu gasiribanze inyuma. Reka tujye ku mwitozo wa kane. Do, so, mi, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do. Uwo ni umwitozo wa kane, ndawusubiramo: do, so, mi, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do. Ubundi wowe ucungana n'igipimo. Igipimo niba uzi neza ko ugomba kukivuga nyine ukamanura ukazamura 2/4, ca, ca, ukamanura akaboko ukakazamura. Ubwo ugomba kumva ko aya manota ari mu gipimo cyose wakirangije, aya n'ayo manota arimo yarangiye. Wenda urugero, niba turi hano kuri uyu mwitozo wa kane, turi kuri iyi do ya ruzigankoni, ukumva ko iryo nota wari kureba warirangije. Do, do, ukamanura nyine ukazamura do, ubwo icyo gipimo kirarangiye. So nacyo kirarangiye, umanura uzamura. Noneho nk'aha kuri wenda kuri ntuza izi mi, kuri za gahiri mi, mi, ubwo gahiri imwe ingana no kumanura, indi ikangana no kuzamura, mi, mi. Ariko iyi ruzigankoni yo ubwo urumva nyine uyikurura kugeza igipimo kirangiye cyose, kuko ingana n'icyo gipimo cyose 2/4. Aha noneho reka dusome umwitozo wa kangahera, wa gatanu. Reka nawo tuwunyuremo, nibura iyi myitozo itanu nituyirangiza tuzahita dukomereza ku iyindi, tuzahita dukomeza indi nayo nituyirangiza, ubundi tubone kwiga akaririmbo. Nzakabaha, nimwe muzakiyigisha. Byaba byiza mukigishije, nzabafasha gusoma amanota, ariko namwe mugasubiremo mukigishe, noneho mwebwe muze muri kukaririmba neza. Kadusome uwa gatanu. Mwibuke ko turi kwiga intambwe ya mbere yitwa do, mi, so, uyazamuka gutyo ukuntu ameze niko uyaririmba: do, mi, so. Iyo uvuze ngo do, mi, so, uba wabyishe: do, mi, so, ukayazamuka gutyo uko asona gutyo, ni uko nguko uyaririmba. Iyo uramutse uyahengetse gatoya uba uvuze ibindi: do, mi, so, uyazamuka neza gutyo. Iyo uramutse uvuze gato ibindi bintu uba uvuze ibindi. Noneho reka dusome uyu mwitozo wa gatanu: do, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do, mi, so, do. Ubwo nyine urangizanya n'igipimo neza, do, igipimo kikaba kirarangiye. Ndakeka iyi myitozo itanu ihagije. Ubwo rero namwe mwagenda mukayisubiramo. Nkwibutsa ko ushaka igitabo ushobora kutubwira tukakiguha, kugira ngo kijye kigufasha kwiga neza, ubundi. Wige umuziki uwufate kandi uwumenye neza, ibintu birusheho kuryoha. Rero nababwira ngo tuzahurira mu isomo ry'ubutaha turi kubyiga neza. Gusa ndashinga groupe ya WhatsApp, ariko nimubyifuza murambwira. Ndashinga groupe ya WhatsApp kugira ngo ushobora mujye mwohereza na voice record twumve uburyo mubisoma niba biri kuvamo, kugira ngo tubashe kubafasha neza mubimenye. Ufite gahunda rwose umuziki yizere ko kuwumenya biramworohera, ariko ucika intege ntabwo bizamworohera. Ubwo rero groupe ya WhatsApp niyo kugira ngo wohereze voice record, nshobora no kuguha akavideo nkwereka neza uburyo ubikoramo kugira ngo ibintu birusheho kuryoha, ubundi ibintu bikarushaho kugenda neza. Ndabashimiye rero, kandi niba utarakanda subscribe uyikande, ndetse usharinge n'abandi kugira ngo nabo aya masomo bayabone. Ubundi umuziki nababwira iki? Ni ahanyu, njyewe icyo gutanga ndimo kugitanga, ubwo namwe ahasigaye ni ahanyu. Rero bye bye, tuzahura mu isomo rya kane.